Si uri kubona iriba aho riri? Je ntuye hariya hepfo ubu ngubu si Urituriye nko muri metero zingahe? Aho ngaho uru rugo ubona. Baza no kushaka iribagiro ninje bagezeho. Mu murenge wa Gacaca ho mu karere ka Musanze niho hubatswe ibagiro rito ry'ingurube ribura iminsi mike kugira ngo ritangire, kuko ibikoresho bimwe na bimwe by'imbere ari byo biri gushyirwa muri iri bagiro kugira ngo ritangire gukora. Ku rundi ruhande, bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge bahana imbibi n'iri bagiro ndetse n'abahafite imirima bavuga ko batewe impungenge n'uko iri bagiro igihe ryatangiye gukora rishobora kuzajya ribateza umunuko kuko begeranye naryo. Ubu ntuye hano, muri kubona hano hari ibagiro, hariya hepfo habaye ikimoteri. Uri kumva, uri kubona ibifu ntuza ibi ibagira ukuntu riba rimeze, haba harimo akantu kakanukura. Urabona nta hano tworoye, harimo aboroye n'ingurube, ariko uburyo bazitunganya, abo bazitunganyiriza usanga hameze ukuntu. Hanuka. None rero nkanje uhatuye nkibaza nti nibaza hano wenda mfite nk'umurima nshobora nko kugurisha cyangwa nuko mpinga biriya bintu birangiriza, ntabwo nabigiramo intuza tutagira impungenge. Reba nka hariya inzu n'indi uko ntuye ngaho si ikibazo. None se tutagira impungenge nk'ako kanuko kazaza gatera nk'abo baturanyi, noneho erega n'abakozi bari gukora. N'imirima. Nk'ubu nje mpinga hano Reba iruhande mfite rw'iri umurima aho bagiro. ngaho. None muzajya muhinga mwumva umunuko? Oya, ntabwo ari byiza, buriya hari bafite uko bazabikora. Ibiki bitari byiza? Kuko batazashyiraho, bazashyiraho ahantu buriya habugenewe hari. None se ingurube si zigira akanuko cyane? Gute? Neza, none se ubwo ako gahugiro, ako gahumura ni akaba kari kwangiriza abantu bahaturiye? Ubusanzwe ahagiye kubakwa ibagiro, ryaba irinini, iriringaniye cyangwa iritoya, bimwe mu bisabwa nyir'ibagiro ni uko ibagiro rigomba kuba ryitaruye ingo z'abaturage. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iri bagiro rito ry'ingurube ryo muri uyu murenge wa Gacaca ho mu karere ka Musanze, bwo buvuga ko nta muturage ukwiye kugira impungenge kuko atazigera anukirwa n'ibiva muri iri bagiro, kuko byose byagenewe aho bigomba kujya. Kirafungwa, ndajya kukikwereka, kirafungwa kandi hari n'imiti ishyirwamo. Naho ibyo mu nda byo bimenwa he n'ubundi mw'icyo cyobo? Ibyo mu nda bifite, ibyo mu nda birimo ibice bibiri: ibyo mu nda bitaribwa na bwa bwoya bwahiye biraza bikajya muri mo kariya, hariya byinjira muri ya manihoro. Buriya iragenda nayo ifite ikindi cyobo kiriya na septic tank bijyamo. Abaturage ntibagire impungenge, nta munuko uzabageraho? Nta n'iyi n'imwe, ntawe n'aka gatoya. Muri rusange, iri bagiro rito ry'ingurube ryubatswe muri uyu murenge wa Gacaca ho mu karere ka Musanze ngo rizatuma umuco wo kubagira ingurube mu ngo ucika burundu muri aka karere ka Musanze, by'umwihariko mu mirenge ya Cyuve, Gacaca ndetse na Musanze. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.